tumaze gushakana twagera mu rusengero turi gushaka ahantu tuzabarizwa donc itorero ry'umuryango bakaba barimo guhimbaza nko mu rurimi rw'ikinyarwanda indirimbo atanayizi noneho akahita azamura amaboko nkabona yinjiye ahandi hantu agatangira guhimbaza Imana mu magambo ye sinzi ibyo bagavuga nkabona amarira atangiye gushoka ubwo ndashaka kubasobanurira uwo mwongereza wanjye kugira ngo mutumva mudatahana ikintu cyo kumva ngo riza kamikazi afite umugabo w'umuzungu ya afite umugabo w'umukristo ahubwo so umugore asubiza varize mu nzu urumva rero mu by'ukuri nubwo nanibereye mu byanjye aho ngaho ariko hari umurimo byakoze da urumva byubatse urugo rw'umuntu ngewe mbikorerwa kuko nabikorewe ntabwo nigeze mbona umugabo wanjye ari kundamya kuko nari nzu umutima we ibiganza bye umutima uri mu biganza by'Imana kurusha kuri mu byanjye in fact ibiganza by'Imana nibyo bifata bikawegereza uwanjye kuko gukizwa uyu munsi mvuga ndazi neza ko gusambana n'icyaha kandi kari agakingirizo twamamaza ntabwo nubwo nicyo gihe ntago ariko nari mbiwe ko gusambana n'icyaha nari mbizi ariko hari justification cyangwa se ibisobanuro nabihaga nkavuga ngo yego gusambana n'icyaha ariko se niba hari umuntu ushobora kuba yasambana agahita akuramo sida ejo bundi agapfa ubwo koko turaba buze kurengera ubuzima bw'umuntu twabanza tukarengera ubuzima bwe hanyuma akazakizwa ni iyo logique nabaga mfite yo gushakira ibintu bisobanuro kuko agakingirizo mu by'ukuri reka tunavuge ko atakakingirizo mu by'ukuri reka duhere ikaze ukurikiye Gashwe TV muri akanya twagendera umukozi w'Imana atangira twibwira n'amazina yombi rero abantu bari kumbona batarutse amakuru yanjye uyu munsi ntabwo nyiririza kamikazi wa kera muzi wikoreraga ku giti cye abo uyu munsi nkuko utangiye bivuga ndi umukozi w'Imana isumba byose ni ubuntu bwinshi butangaje ku buzima bwanjye ntabwo bikiririza kamikazi ni umukozi w'Imana tugeze amahirwe yo kwakira Gashwe TV ariko twagira ngo tumenye se zakamikazi ubuzima bwe yo utangiriye muri muzika kugira ngo twaje kumenya muri akanya hagejeje ariko ntabwo ndibashe kuvuga mu mazina ya bwite ariko se birabyiza nituvuga umwana wawe abana banjye rero umuhungu ari we w'imfura yitwa King tumamagara King abantu benshi bagita mama King abantu b'inshuti za famiye ariko umukobwa mukuru nabo mukurikira yitwa Sheja hari abanyita nyine mama Sheja noneho hakaba na Bucura witwa Juru urumva ari n'abanyita mu majuru ariko ibikoroheye yaba mama King yaba mama Sheja yaba mama Juru yaba Liza any works for me nta kibazo tugize amahirwe yo kwakira muri akanya tugira ngo tumenye ubuzima ubayeho ese imiziki yawe wayitangiye ryari ariyo tuvuge uburyo watangiye muri sekira kugeza muri gospel rero twakire so muzika rero nayitangiye mu by'ukuri natangiye gukunda muzika nkiri umwana muto kandi sinangiye gusa abana benshi baba bakunda kuririmba bakunda indirimbo ariko navuga ko natangiye kubikora nk'umwuga ari uko ndangije secondaire gusa kwandika indirimbo nko guhanga ibihangano byanjye ndumva igihangano cya mbere nakoze naragikoze ndi muri primaire mu mwaka wa gatandatu mu mwaka wa gatandatu nabaga muri korali y'abana muri ADPR ku buryo ndibuka ko niyo ndirimbo rwose unfortunately ntabwo ndayisohora kuko nayikoze mu bwana sinzi niba nzanigira nkayisohora igihe kimwe ariko ndibuka ariko nanditse indirimbo yanjye ya mbere y'Imana ba muri iyo korali y'abana ariko sinari nzi ko nzazisohora numvaga nyine ari ibintu nkora gutyo ndibuka ko hari umugabo abantu benshi baramuzi wajya guririmba indirimbo ivuga ngo tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze yigeze kuza kudusura ku itorero ryacu hariya i Butare niho mvuka muri ADPR y'Ibutare aririmba izo ndirimbo zinkoraho aravuga arangije ngo afite amakasete ngo abashaka kuyagura bazi bayagure numva ko yica akazihimba atari bya bindi numva nanjye biranyinsfiye nubwo nari umwana ndibuka ko aribwo nahereye aho nanjye ntangira kwandika indirimbo ariko ngeze muri secondaire ibyo byo muri ADPR narimo nabaye nkuna bishingukamo rwose reka mariko mvuga noneho ahubwo ndangiza secondaire mfite indirimbo nyinshi ziri moderne zijyanye nyine n'ibintu byabaga bigezweho icyo gihe nabaga mfite amapop indirimbo z'amazuke noneho ntangira kuzisohora muri kaminuza ninja muri muzika gutyo kubumugisha w'Imana niko nabyita kuko burya Imana abantu batwumva banyumve neza dushaka kwibaza ngo ni gute Imana yagwaye umugisha ukora sekira imvura iyiguye ntabwo Imana yohereza imvura ngo igwe mu mirima y'abeza ababinigwemo hose irahagusha Imana n'Imana itanga umugisha ku bantu bose cyane cyane ko ntashidikanya ko ibifite umugambi wo kutwigarurira twese niwo mugambi wayo so rero mbishima Imana ko icyo gihe nubwo nari ndi muri sekira ariko Imana hari umugisha wawe yashyize ku buzima bwanjye hari igikundiro cyayo yashyize ku buzima bwanjye bituma bigera ku rwego abantu bamenya kuko niba turi kuvugana hano ko hari abantu bazi Liza kamikazi suko rero mu by'ukuri ari gihe baririmbaga kurusha abakobwa bose muri uru Rwanda
suko ari gihe uhambaye cyangwa ugize ute. Hari abantu bafite amajwi meza cyane njya mu nsengero noneho kubera no kujya gusenga cyane nkura n'abakobwa baririmba nko Nenda kugu igihumure nkavuga ni gute ari je mu byukuri ufite mikoro nkavuga ngo ndi kuririmba indirimbo zigasohoka. Ariko mumva Imana inyimishurira ko nyine abo bose yagiye baha impano kandi ifite uko zikoresha mu buryo butandukanye. Hari abo bazikoresha mu nsengero bigahesha umugisha abantu benshi, ariko wenda umuhamagaro wabo atari ukuba bazaba baririmbyi ku rwego rw'igihugu cyangwa ku rwego rundi. So rero mu byukuri navuga ko ninjiye muri muzika ya sekira ndayikora birampira rwose, ariko maze kugira umugisha no w'urugo Imana imaze kunyubakira, nibwo navuga ko habaye impinduka zikomeye mu buzima bwanjye zituma nangira no kunyoterwa Imana kurenza uko nanyoterwaga mbere. Kuko we nasubiye inyuma gato, icyo gihe mvuze nakoraga izo za sekira ntabwo nahakanaga Imana, sinahakanaga Imana, sinanayitinyukaga, narayitinyaga, naranasengaga. Ku bantu batwumva narasengaga, utiwasengaga iki wikoraga imbere y'abantu, narasengaga pe kandi simbabeshya n'abantu banzi barabizi. Naraniyirizaga, nashobora gufata nk'umunsi umwe ntabwo nawunenzaga nkiyiriza, ariko nkaba nsengera ikisi nkabandi wa wundi ujya imbere y'Imana nyine. Kandi hari n'abakristo benshi muri kutureba bameze nk'icyo gihe ko nari meze, nabaga mfite liste y'ibintu nshaka nkajya imbere y'Imana nyereka 1 2 3 4 bwira Imana ni nkore ibi, kandi Imana uko natangiye mbivuga kubera kwigwa neza ikabikora pe ikansubiza. Ariko impamvu mvuga noneho uyu munsi ko icyo gihe nsubije amaso inyuma bora ntari nkijijwe nuko nubwo nasengaga kandi nubwo nasubizwaga nabwo nari wa mu Kristo wahaye ubuzima bwanjye Yesu, ngo mvuge ngo Yesu ubuzima bwanjye mbukize mu biganza byawe, bumwami n'umucunguzi wanjye. Tujya tubivuga kenshi ngo umuntu akizwa gute, ngo abyatuza akanwa ke akabivuga, ariko ijambo ry'Imana Maroma rivuga ko ugomba kubyatuza akanwa kawe ariko unabyizera. So rero kubyizera bivuze iki? Nkunda gutanga urugero rwo kumenya ngo boss w'umuntu nindi. Iyo uvuze ngo niba tuvuze ngo Yesu ahindutse umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe bivuze iki? Kuko kubivuga hari kenshi dushobora kuba tubivuga ariko mu by'ukuri tutabimeaninga cyangwa tutazi igisobanuro cyabyo. Reka dufate urugero rworoshye rw'umuboss w'umuntu. Jewe nagize umugisha wo kujya gukora ahantu nkagira ababoss. Nakoze ahantu mu bigo nka 2 ngira ababoss banjye mbere nyuma yuko mpagaritse ibyo kwikorera nk'umuhanzi. Iyo ufite boss ukora ibyo yagutegetse, niyo ufite igitekerezo ushaka gukora ntabwo ugira cyangwa ugikora utamubajije, urabanza ukagenda ukamubaza ati dore igitekerezo mfite muri gitekereza iki, akakuha ibitekerezo akuga ati uya nikiza cyangwa se kiza, yacyemera ukagenda ukagikora, wanarangiza kugikora ukanamuzanira raporo akareba evaluation. Nuko ngewe nagiranye relationship n'aba boss, kandi noneho nanjye naje no kugira umwanya wo kugira nanjye abonyobora. Iyo relationship cyangwa se umubano w'umuyobozi n'umuyoborwa narayibonye. So bituma rero mpishurirwa iki no ku mwami Kristo tuvuga ngo umwami wacu. Iyo tudafite umubano umeze utyo ndahamya neza ko hari ugukizwa kuzuye cyangwa kumara amazi ataba dufite, kuko ntabwo uba wari wagera ahantu kuvuga ngo Yesu yego narakwimitse nk'umwami, ariko niba uri umwami nje imbere yawe nkugisha inama dore imishinga mfite. Ubwo niyo bitandukanye n'ibyo nakoraga njye. Je nazaga mfite imishinga nyibwira nkumugisha, ariko sinajyaga nyibaza ngo ese iyi mishinga urayemera, ese iyi mishinga irakwiriye, cyangwa ngo nyibaze ngo ufite iki ku mutima wawe ngo nyikore. Aho sinari mpari na gato. So rero ngarutse ku cyo wambajije, mba nkunda ko ningira ikibazo umuntu ambaza hakaba hari ubutumwa numva bwafasha umuntu njya mbutanga. So ikibazo rero wambajije no waje kwinjira muri gospel wakijijwe gute? Aho ninjiriye muri gospel nayinjiyemo ari uko nageze hahandi byaranangoye cyane, kuko numvaga n'umundi nkijijwe nifata nk'umukristo ukomeye cyane, nanasengera ibintu bitandukanye kandi Imana ikabisubiza ku buryo kumbwira ngo sinyijijwe ntabwo nari kumva ahantu uri kubikura. Ariko Imana imaze kumishurira neza ko nkiri wa wundi nyine ufite ibyo nge nshaka, nkashaka ko ari byo yiyobora aho kugira ngo inyobore. Aho niho naje kugera imbere y'Imana nshika. Niba ariko navuga nca bugufi kandi binyuze mu ijambo ryayo. Dufite n'umwanya twahasoma igihe kimwe noneho maze nabivuze ko ntangiye gushaka aribwo ibintu byatangiye guhinduka, ntangira kumva nshaka Imana kurushaho no kuyegera, kandi koko ibintu birahinduka mu buzima bwanjye. Ndifuka ko nafashe igihe cyo kujya nifata ibyo gusenga, wa munsi umwe wo kwiyiriza ihinduka myinshi, nkajya mfata nk'iminsi 40 nkiyiriza pe, nkashaka mu maso y'Imana nkuko nabyumvaga abandi barokore babivuga. Imana itangira kugenda inyishurira kurushaho, nkuko wera Imana itangira kujya anganiriza pe, ijambo ry'Imana ribarizima. So urwo rugendo ndarutangiye muri 2014 mu kwa kabiri, ndarukomeza ariko uko ngwinjiramo hakaba nyine kamere niba ariko nayita harimo igice cy'ubuzima bwanjye ntari ndi tayari na gato gushyira hasi, ari cyo cyitwa sekira music yanjye, kuko nari wa muntu wamaze kwinjira mu by'Imana mbishaka pe, nta muntu bimpatiye, numva mfite inyota y'Imana nanjye
narangiza ibyo byo gusenga kandi abantu musenga murabizi ko iyo urangije ibyo byo gusenga kenshi wumva wanakomeza amasengesho kenshi aryo harangiye kumva nibwo wakomeza ubwo buzima mbwinjiramo mpinduka umwinginzi nkajya ndaraninginga nkajya mu maveye donc ubuzima bw'isengesho ubuzima bwanjye ibikorwa by'ingeso nziza cyangwa se ibintu myiza Imana ibamagarira gukora biba byinshi muri gihe nkajya sura abarwayi nkakora mbese imirimo myinshi Imana idusaba nkafasha abakene baje basanga nkasengera abantu mwitanga mbese ariko byagera kuri secular music cyangwa se kuri music reka tunareke kuvuga secular byagera kubijyanye no kuririmba hari ahantu mbese nari narafunze nshyiramo urufunguzo neza menya nari nararujugunye nk'ahantu nuko igihe kimwe rero imyaka 2 ishize urumva ibyo urwo rugendo narwinjiyemo 2014 irarangira yose 2015 iri kurangira mu kwa 9 ku itariki 25 z'ukwa 9 sinzabyibagirwa nibwo na funguye Bibiliya njyenyine ndi mu cyumba ariko ubwo hari abantu bamaze iminsi bambwira byinshi batari ko wazinjiye worship team byibura ko tubona ukunda Imana ukaramya n'Imana nkavuga nibyo si byanjye rwose pe mbona hari ababishoboye abikora neza ibintu byinshi uhanuzi iki ariko byose narafunze amatwi Imana igira ibyinyereka nanakora sekira bikanagenda neza cyane ariko nkumva sinyuzwe ariko nubwo ntanyuzwe nkumva ndagundiriye nkavuga ikintu nubatse imyaka yose ingana irya ntakijugunya hasi gute ngabango nzakora iki undi se harimo ikihe kibidongo nari mfite ibintu byinshi binyereka ko nakwiye kubirikana nibaza ko Satani nabagumya mu matwi anyereka impamvu zose zituma nagomba gushyira hasi ibyo nakoraga so icyo gihe rero muri hari byari cyenyine mu ijoro nari nabyutse kare nyine muri amasaha yo kwigiga mu masaha 9 ntangira gusenga cyenyine narasengaga nkasenga no mfata Bibiliya rero ngo nyisome numva iki Imana iri kumbwira icyo gihe nafunguye Bibiliya dusoma muri Mariko ibice 10 umurongo wa 17 reka tunahasome umutwe w'amagambo uravuga ngo iby'umusore w'umutunzi ngo ageze mu nzira umuntu aza aho yarari yirukanka aramupfukamira aramubaza ati mwigisha mwiza nkore nte ngo mbone kuragwa ubugingo buhoraho Yesu nawe aramubaza ati unyitira iki mwiza nta mwiza keretse umwe niwe Mana uza amategeko ntukice ntugasambane ntukibe ntukabeshyera abandi ntukariganye ubahe so na nyoko abe n'amategeko abantu benshi muri gukurikira murayazi noneho ngo Yesu aramubwira ati wa musore ngo aramubwira ati mwigisha ayo yose narayitondeye impereye mu buto bwanjye ngo Yesu amwitegereje aramukunda cyane ngo aramubwira ati ushigaje kimwe genda ibyo ufite byose ubigura impiya uzifashisha abakene nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru uhereko uze umurikire murongo wa 22 haravuga ngo yumvise iryo jambo mu maso ye harahunga ngo agenda afite agahinda kenshi kuko yari afite ubutunzi bwinshi 23 baravuga ngo Yesu araranganya amaso ngo abwira abigishwa bati ngo erega biraruhije ko abatunzi binjira mu bwami bw'Imana aya magambo rero narayasomye naye nsanzwe narayumvise aba muri ADPR yaba muri Katolika nayo nayikuriyemo ndi umwana nayibayemo na magambo ntabwo bwa bwa mbere ajya mu gutwi kwanjye ariko iyi nkuru nyisomye aka kanya kumwe navuze mwuka wera yaratangiye kujya ngenderera mwuka wera yahise afungura amaso yanjye anyereka ikintu nigeze nigishwa n'undi muntu wari we wese kivuga kiti uyu musore ahangaha nkuko bivuzwe ngo biragoye ko umutunzi ngo yakinjira abatunzi bakinjira mu bwami bw'Imana ese anyereka ko ntabwo ari amafaranga avugwa gusa kuri uyu mutunzi uyu musore amafaranga niyo yaratunze cyangwa se ibintu bifatika biri physical nibyo byamubujije gukurikira Yesu ariko icyo gihe mwuka w'Imana anyeretse neza ko hari ibindi bintu byinshi ushobora kubutunze bitari n'amafaranga bitari n'ibintu bigize gute bifatika ariko ibyo bikakubuza kwinjira mu bwami bw'Imana cyangwa se gukurikira Yesu kuri je ako kanya nabyita ko wari umwanya wihishurirwa rikomeye rituma niyo munsi ndi gukora ibyo nkora bye byose kuko nahise mishurirwa neza ko nubwo maze igihe nirirwa nikurunga imbere y'Imana nirirwa nikorera mu byo nshoboye byose hari ikintu cy'ingenzi nayimye mu by'ukuri impano yamaye nayimye impano yo kuririmba yamaye numvaga atari n'ibintu twa diskita sinigeze nanayigisha inama kuko nari maze n'igihe nsenga nkajya mbwira Imana ngo nimishuri umuhamagaro wanjye ariko mu by'ukuri ibintu byasaga nko kwigiza nkana ndayibaza umuhamagaro kandi hari impano yamaye ntashaka no kuyikoresha mu bwami bwayo so ntumva ndatsinzwe cyane ndibuka ko icyo gihe nagize umubabaro mwinshi imbere y'Imana byasaga nk'ibyo maze n'igihe cyose imyaka 2 yose maze igihe nirirwa imbere y'Imana hari byinshi napfushije ubusa ariko menekera imbere y'Imana nyisaba imbabazi ndavuga ngo Mana mbabarira ndatsinzwe pe n'urubanza ndatsinzwe ubutunzi bwanjye ndabubonye ariko ndabuguhaye n'ubu ngubu nta kindi ibindi byose numvaga nari ready nari umwanya wanjye narawuhaga Imana ibyo ntunzi nk'amafaranga narabitangaga umutima numvaga nawo bese ibintu byose numvaga nabihaye Imana ariko naranze kurekura icyo kintu donc iyo secular music yanjye
uwo munsi nibwo navuze ngo mana nyishyize Sekira music yanjye hasi, ariko kandi singiye no gutamvuga ngo ninjiye muri gospel. Ndashaka kumenya none ahubwo turebane mu maso tubwizanye ukuri ko nkizi gospel hasi, wowe urashaka ngo nkora iki? Ni iki ko nge numva ari wowe nshaka, ari wowe nshaka kubera urashaka ko nkora iki mu buzima bwanjye? Niba ari ukuririmba bimbwire, niba ari kukuririmbira ubinyereke kandi ubishyizikire neza mbibone. Niba atari bizu, niba ari ikindi, niba ari undi mirimo, niba ari gukora business zizahesha ubwami bw'Imana gutera imbere, niba ari anything icyo cyose waba warandemeye, ako kanya navuga ko ariko kanya katumye uyu munsi tuvugana ibyo tuvuge byose, kuko nubwo ntahise ninjira muri gospel ako kanya, ariko nashyize hasi nyuma y'igihe kigera ku mwaka nibwo none Imana yanyemeje neza ko hageze ko nyikorera nkoresheje impano yampaye y'ijwi. hanyuma wongeye rero muri Sekira utangira muzike yawe, ariko watubwiye ko rero watangiye muri ADPR ariyo gakondo yawe aho wasengeraga, hanyuma kugeza winjiye muri Sekira n'ubundi wasengeraga muri ADPR? Oya, kubera ko ADPR ufite ukuntu nayinjiyemo nabisobanura gute, reka ngerageze. Ubundi nakuriye mu muryango w'abakatolika, mama wanjye ni umukatolika cyane na n'ubu munsi rwose, kandi ukunda Imana pe. Noneho ntozwa n'ubundi ijambo ry'Imana n'uburyo bwa gikristo ariko mu gikatolika, ariko nyuma gato ya jenoside nibwo twaje guturana n'abantu b'abarokore bo muri ADPR. Noneho nza kujya njyana nabo, nkunda ukuntu baririmba indirimbo, namwe nkunda kuririmba pe, zirankurura kurushaho. Noneho mba ninjiye muri ADPR gutya, ariko ninjira mu mata bishaka, anabimbuza rwose ambwira ati ko nagutoje Imana kuvura umwana, ibi nibiki winjiyemo. Mbese nkabona ko bimubabaza cyane cyane, navuga ngo ngiye kubatizwa, nkumva mbese arumva ko nsuzuguye ibyo yakoze ambatirisha ndi umubebe. So rero iyo ADPR nayo bayemo ndi umwana, mu by'ukuri navuga ko yego nari mu bwana ndi muri ADPR, ariko harimo n'umutima ushaka Imana. Igituma mvuga ko hari umutima ushaka Imana nuko hari amasengesho 3 nasenze, ariko niyiriza bwa mbere muri icyo gihe ndi muri ADPR n'umwana w'inshuti yanjye twa Byukusenge Marie Claire hari Butare. Tufata igihe cyo kwiriza twenda gukora exeta, dusaba nyine Imana ngo tuzatsinda, ariko nasabye ibintu 3. Uyu munsi njyana natinya Imana cyane, kuko ndi kubona bimwe muri byo Imana ibikora. Nasabye Imana ngo uzame impano yo kuririmba, kuko icyo gihe rwo nari muri ADPR indirimba ntabwo nari mfite ijwi ritandukanye n'abandi, kuko akunda abana bose baririmba, bizika abana bose bararirimba, ariko ntabwo nari mfite rya jwi yiri distinct cyangwa wakumvuka avuga ngo uyu muntu ariko afite ijwi ryo kuririmba. So icyo gihe ndavuga ngo Imana uzame ijwi, ntabwo ntayifatika ko hari n'igihe nigaganaga ibintu bakanseka. Noneho saba icyo kintu cyo kuririmba, Imana yo kuririmba, saba n'impano yo kubwiriza ubutumwa bw'Imana, kuko najya muri kuna pastor baza bakatwigisha muri ADPR, nakatwigisha ijambo kumva rira, nubwo uri umwana ariko kumva ni ijambo riremereye, ntago ari amagambo asanzwe gutyo gusa, nkabona ko hari impano umuntu afite. Hakaba nako kana k'inshuti zanjye nako kajyaga rimwe na rimwe kazana nk'ijambo kavuga ngo dore ijambo Imana yamaye, akaritwigisha Imana yamuhaye ijambo gute n'ibiki. So nanjye numva iyo nyota ndayifite. Icya gatatu nasabye Imana yo guhanura, igihe najye impishurira abantu badukurikira, murabizi muri ADPR surtout abantu barahanura cyane, ugasanga umuntu marimo murasenga akagira cyo gatangira akavuga mu ndi ndakamusobanura, cyangwa ndakaza ati Imana yanyeretse ibi. Ibyo bintu nanjye nubwo nari umwana, nari mfite imyaka 9 10, avuga ariko Imana ivugana n'abantu ku kigiye itamvugisha, nanjye ndabyifuza. So rero mu by'ukuri urwa rugero rwo kugira ngo mwumvishe ko nubwo nari muri ADPR ndi umwana, ariko harimo umutima wo gukunda Imana, ariko ngira ngo nkuze ninje muri secondaire adolescence no gushaka kugendana n'ibigezweho biganza icyo kintu. So rero naje kwinjira noneho muri Sekira ADPR ntakirimo, kuko nabonye ibyo bintu nshaka kugumamo muri byo kujyana n'ibigezweho muri nuza muri secondaire bitazakunda muri ADPR. So nakoze iki rero, nisubire muri Katolika, nta na excuse nyinshi nagombaga gutanga, kubera ko mama wanjye yarabyifuzaga buri gihe ko nagaruka muri Katolika. Kandi no nahantu nigaga muri groupe scolaire abayizi hari Butare, hari umupadiri witwa Kayumba niwe watuyoboraga, aravuga ati ntabwo ushaka abana baza iwabo ari abakatolika bakagera hano bakigira abarokore. So rero ngendera muri icyo kigare nisubirayo. Mu by'ukuri niko byagenze. Kera nkora Sekira nakoraga ibintu kubera ko Imana yampaye iyo mpano, nyine numva ko mfite ibihangano, ariko ikintu cyabisunikaga cyane hari kugira ngo nyiri ibihangano byanjye bimenyekane. Mu gihe uyu munsi ibyo ndi gukora ndirimbira Imana, ntabwo umugambi ukiruho. Icyo nkora cyose cyane cyane ibihangano ni ikintu nitoza, ni ikintu nsabira umunsi ku wundi, mba nifuza ngo ntihaba ari iki, ahubwo izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Niba nsohoye indirimbo ivuga Imana, ivuga Yesu, igira umuntu yegereza Imana, igira umuntu isubizamo ibyiringiro. It's not about me, ntabwo ari Liza Kamikazi. Binashoboka ko nanazisohora ntibavuga uwazikoze, nta nicyo byaba bintwaye, kuko icyo gihe gutestinga kuri fame cyangwa se kumenyekana narabigezeho, narabyinyotewe ndi umwana, nabigezeho Imana irabimpa. Ariko uyu munsi sibyo nyifuza.
bibaye nkamenyekana ntacyo bitwaye, ariko icyo nshaka ko gikorwa kurushaho nuko izina ry'Imana rishyirwa hejuru, nuko ubwami bw'Imana bwaguka, nuko abantu bafite imitima igize ikomeretse yomoka, kuko hari ikintu Imana yashishuriye muri urwo rugendo rwo kugenda ashaka Imana, nuko nta kindi kintu, nta n'undi muntu ushobora gusana umutima ushenjaguritse uretse Yesu wenyine. Ibyo bintu sinari mbizi, kuko nari nzi ko ndi umuntu ufite urukundo rwinshi, nashobora gukunda abantu, nkafasha abana bo mu muhanda, nkaba nafasha umubyeyi nsanze ufite ikibazo, nari umuntu nyine wibwira ko imirimo yanjye y'umuntu ishobora gusana umuntu. Ariko harahita ashobora kugera, ushobora kugaburira umwana ashonje yego mu nda hakagira, ariko umutima we wabaye crushed cyangwa se washenjaguritse ntabwo wawusana, ntibinashoboka. Ariko Yesu arabikora. Iyo ni ishirwa Imana yampaye rituma riri no mu bintu motive ibyo nkora. Harimo indirimbo nkora za praise cyangwa zo guhimbaza Imana, zo kwishyira hejuru, ariko hari n'izindi ngenda nkora cyangwa nzanagenda nkora kurushaho zo gusubizamo abantu ihumure, ariko atari amagambo yanjye. Nkakoresha cyane cyane amagambo ari muri Bibiliya. Hari indirimbo nakoze mu minsi ishize mu kwezi kwa gatanu naso yitwa Sinakwibagiwe. Ijambo ry'Imana ryibutsa umuntu wese aho yaba ari hose, ni icyemezo kitakorohera umuntu wari we wese. Ntago bya ni nko wafata umuntu amaze se ntangira urugero rumeze gute, amaze kubaka ama building nkana gute, ukamubwira ngo nagende noneho ajye kuba ahantu mu cyaro ubwo ndabigeranyije. Si ukuvuga ko kwinjira muri gospel ari icyaro, ahubwo nuko nugutangirira from scratch, nugutangirira ibintu kuri zero. So rero ntabwo ari icyemezo cyoroshye, ikindi kandi nacyo munanyemeranya ivuge nuko ntabwo nibwira ko abaririmbyi bose bahamagariye kuririmba gospel, kuko ngiye nemera ko ibyo nakoze bya Sekira ntabwo ariko byose bitahishaga Imana icyubahiro, nubwo hari aho nge nari ngambiriye kubona icyubahiro cyanjye, ariko hari indirimbo nakoze zigirira umumaro societe, ntabwo rwose natinya kubivuga. Nagiye ntanga indirimbo z'urukundo, ku buryo hari n'umuvuga butumwe uretse kunyandikira arambwira ngo akunda indirimbo yanjye cyane, ngo yamwubakiye urugo, ngo yarasenye neza, ngo yafashe niba arize ngo yayifunze ngo agiye. Numva ngize amatsiko kumenya iyo ndirimbo ari iyi. Arambwira ngo nirahira, ngo rahira, ngo umugabo we yarayimutuye bashwanye, ngo arayimutura, umugore asubiza varize mu nzu. Urumva rero mu by'ukuri nubwo nanibereye mu byanjye aho ngaho, ariko hari umurimo byakoze da, urumva byubatse urugo rw'umuntu. Nakunze kuri indirimbo zo gukomeza abantu mu gihe cyo kwibuka, izo nazo sinshidikanya ko ari indirimbo zari zikenewe muri kiriya gihe. N'uyu munsi ntabwo nananirwa kuri indirimbo ihumuriza abantu. Ariko kuvuga noneho ngo uvuye muri Sekira winjiye muri gospel, icyambere cyo bigomba kuba ari umuhamagaro w'Imana, wavuganye n'Imana pe. Abantu babikubwiye ngo ni oya, ntabwo nzi ko byapfa kuguhira, kuko umurimo w'Imana ukenera n'amavuta y'Imana ku buzima bwawe. Ni wabikora mu mbaraga zawe, ukenera ko Imana ibiguhamagaramo, ikabigusigira, ikabikuyoboramo umunsi ku wundi kugira ngo koko ubikore uko bikwiriye. Ariko si ikintu cyoroshye, ndanabizi, reka nanabibabwire. Hari abantu b'inshuti zanjye baririmba muri Sekira bazwi cyane, ariko banakunda Imana, banifuza no kuiva muri Sekira, ariko byananiye. Arakubwira ati Liza wansengiye koko, ati koko ukumva ku cyo kivuzo baragifite, ariko arareba iyo empire niko nayita, icyo kintu ubwo bwami yubatse iyo zina ararikira hasi. Niki kimwubwira ko nanzinjira muri gospel bizagenda gutyo. Uziko ngenda ninjira muri gospel ntabwo nikizi ngira gutekereza cyane, kuko urumva uwo mwanya nari muyi n'Imana aho hantu face to face. Ariko hari abantu bambajije, umunyamakuru wabimbajije arambwira ati Liza, wabonye baza kwakira gute abantu muri gospel barokore? Hari ubwo nacyo ni ikibazo, ntabwo nari mfite ikibazo cy'ukuntu abarokore bazanyakira, kuko nge numvaga ntakishishwe nyine, nta buzima bwanjye Kristo yampamagaye kumuririmbira, ngiye kumuririmbira. Ntabwo natekerezaga ngo abarokore bazantekereza iki, barokore inshuti zanjye bite. Ikibazo nuko wakira umuntu kandi urahite kumva umuntu heje ubundi Bulldog yakijijwe yabivuze, benshi barasakuza ngo se yakijijwe ate, ngo se koko yakijijwe. Koko really ubwo se muri kumufasha iki? Wowe haryo ukizwa wari wabikoze iki? Hari ikiguzi se watanze? Kandi burya hari muri Bibiliya nubwo nari kwibukaho byanditse ngo uwakijijwe byinshi, ngo hari ukuntu sindi kwibuka ayo magambo neza. So wowe niba wibwira ko we avuye mu byaha byinshi ashobora gukizwa no kurusha ubwo wowe, mwakirana amaboko yombi rero. So rero iyo monde ubwaye abantu baranayitinya kuvuga ngo nubwo nge ntabitekerejeho, ariko ejo bundi umunyamakuru abimbajije, uziko yanambwiye ngo cyakoza ngo nabonye abarokore ngo bazakwagira neza, ngo nakubonye mu gitaramo mu gitaramo nagiyemo hariya muri Camp Kigali cya ya ministry to Kingdom Ministry. Noneho ndaririmba, ariko gisina natekereza ko abarokore, uziko ari n'ibintu umuntu atekerezaho bana. Ngiye numvaga nyine ngiye kuririmbira Imana tu, ariko umunyamakuru arambwira ati nabonye abarokore bashobora kuzakwakira neza, ati kumbe se icyo nacyo cyari ikibazo. So urumva rero niba ibyo abantu babyibaza n'ukuntu umuntu yakakirwa cyangwa yafatwa, nacyo gishobora kuba ikibazo gituma abantu batapfa kwinjira muri gospel bava muri Sekira.
ariko se iyo nkawe wageze muri muzika cyane n'ubu ngubu ukaba ukirimo ubona muzika hari ikintu yafasha ku muntu gutera imbere yaba ku bijyanye n'agafaranga cyane kubera ko byaba byose ngewe ibintu byinshi nabashije kugeraho muzika yagiye imfasha uretse na muzika gusa n'ubuhanzi muri rusange ubuhanzi kuko ninjiye muri muzika ariko mbifuza n'impano yo kwactinga nakinaga amakinamico n'amafilme so ubuhanzi bushobora gutunga umuntu ubuhanzi ni itarantu nyine Imana yatanze kandi itarantu yatunga umuntu rwose nubwo wenda reka tubivugisha ukuri itarantu noneho yishyizwe mu biganza by'Imana iyo nyine Imana ni yihumugisha ntabwo uri buvuge ngo ndagomba gushyiraho bimeze itya birashoboka ko hari ababikora bashobora kuvuga ati ngiye simba hamutamaye miliyoni cyangwa se 100,000 ngahe birashoboka ko hari abakora muzika yabo ya gospel gutyo ariko ngiye nizera ko Imana ishobora no kugufungurira izindi nzira zo kuguheshaho umugisha utari kwinjiriza directly cyangwa se utari gukura amafaranga muri uwo muziki ariko ntibinakwiyeho ko byakwinjiriza aho ndamanje bageze wawe nk'abana gusuye hari bityo atazubenda kusha kuba warashatse ko kujya mu nyama mu kora stari gabora ndamanje nagiye masanga abana bafite uruhu tutamenyereye tukamenye neza ko ari abana bawe ndakuri hari ababizi n'atabizi bigaragara ko hari uwashakanye n'umuntu utari umunyarwanda ariko se hari abantu bakeneye kumenya imico yo kubana n'umuntu w'umuzungu ariko ikibazo kujya mu kibazo cyane n'ejo bamundi barakimbajije umugabo wanjye n'umwongereza ariko ninjya kuvuga imico sindi bujye kuvuga imico y'abongereza kuko burya abantu yego hari imico cyangwa se yaba western cyangwa reka mbyita abantu bo mu bice by'ibihugu by'Iburayi bashobora kuba bahuriyeho tukatuzi ngo bakora ibintu gutya na gutya bakunda kubahiriza amasaha urugero nuramuko biciye igihe umenye kuri in trouble uri mu bibazo ariko nanone umugabo wanjye sinimufata mu kivunge kuko ntago nashatse abongereza bose nashatse umugabo umwe yitwa David Wald rero yego n'umwongereza ariko ikintu gikomeye mu buzima bwe no mu mico ye n'umukristo kandi ukunda Imana ukijijwe pe ukunda Imana ntabwo ari parfait ntabwo ari holy ntabwo abura gucumura nawe ni umuntu ariko imico ye mu byukuri ni imico ya gikristo kurusha uko ari imico y'abongereza yego sinavuga ko kabura ko yagira imico yo kuba y'ahantu yakuriye n'iki ariko nta nubwo ameze nk'abazungu bose nawe sinabivuga ntibishoboka kuko afite uko yitereye ku giti cye ariko akaba afite ukuntu akunda Imana rekana nabyo minabivuga kuko biri mu bintu mu byukuri byananyegereje Imana kurushaho kuko uzi ko twajyaga tujyana gusenga tumaze gushakana twagera mu rusengero turi gushaka ahantu tuzabarizwa donc itorero ry'umuryango bakaba ari nko guhimbaza nko mu rurimi rw'Ikinyarwanda indirimbo atanayizi noneho akahita azamura amaboko nkabona yinjiye ahandi hantu akatangira guhimbaza Imana mu magambo ye sinzi ibyo bagavuga nkabona amarira atangiye gushoka ubwo ndashaka kubasobanurira uwo mwongereza wanjye kugira ngo mutumva mudatahana ikintu cyo kumva ngo riza kamira umugabo w'umuzungu afite umugabo w'umukristo ahubwo so agatangira guhimbaza Imana nkabona amarira arakorotse nkavuga se umugabo ko nta kibazo nzi dufitanye ko nta n'ikibazo numva nzi kiri hafi aho yego nta buzima butagira ikibazo ariko icyo gihe ukuntu twabaga tubanye Imana yaduhaye urubyaro afite akazi keza nta kintu cyari kuba kimuriza numvaga ako kanya boro ko ngenda mwitegereza ndeba n'abandi barokora aho ngaho mbona ko mu byukuri uwo mugabo ahubwo afitanye undi mubano n'Imana ku buryo yari mu bwiza bwawe nyine arirekura agahura n'Imana kubw'umugisha nanjye ibyo bihe byiza Imana yaje kungomororera umuryango nanjye mbyinjiramo ariko mbere nabibonaga nk'ibintu bidasanzwe mu byukuri n'uwo mugabo mfite yego n'umuzungu kureka nkuko tubivuga n'umwongereza ariko ikiruta ibyo byose n'umukristo kandi ukunda Imana pe ukijijwe tugeze rero mu gace ko kujya mu tubazo nabita ko ari TikTok imyitwarire yo kuranga umuntu ukijijwe cyangwa se agomba gutandukana n'umuntu ukijijwe ibibazo rero bya TikTok biragora ariko reka mvuge mu magambo make ko imyitwarire y'umuntu ukijijwe igomba kugenda isa na Kristo kurusha uko isa n'abantu mu gihe cyashize ugize kugaragara wamamaza sinzi niba wabashije kumva ikintu wamamaza by'igihe agakingirizo ese uyu munsi uramutse kubona ayo mahirwe yo kuba kwamamaza cya kintu wabikora ntabwo nabikora kuyiye impamvu yatuma utabikora kandi ari akazi kubera ko kiriya gihe nyine nkuko nabivuze ntabwo mu by'ukuri nari nkijijwe narasengaga ariko sinari nkijijwe kuko gukizwa uyu munsi mvuga ndazi neza ko gusambana n'icyaha kandi kari agakingirizo twamamaza ntabwo nubwo n'icyo gihe ntabwo ariko nari mbiyobewe ko gusambana n'icyaha nari mbizi ariko hari justification cyangwa se ibisobanuro nabihaga nkavuga ngo yego gusambana n'icyaha
ariko se niba hari umuntu ushobora kuba yasambana agahita akuramo sida ejo bundi agapfa, ubwo koko turaba tutabuze kurengera ubuzima bw'umuntu, twabanza tukarengera ubuzima bwe hanyuma nyuma akazakizwa. Ni iyo logique nabaga mfite yo kushakira ibintu bisobanuro, kuko agakingirizo mu by'ukuri reka tunavuge ko atakakingirizo mu by'ukuri atari kari bwamamarizwe abantu bashakanye, kuko ngiye sifite iyo myumvire yo kumva ko abantu badashobora kurimita urubyaro yo kuringaniza urubyaro. Ngiye ndabyemera kuko nibaza ko nemera ko ari ubwenge Imana yahaye abantu kugira ngo nabo babashe kuba ba planning, ariko kumbwira ngo ugiye kwamamaza agakingirizo abana b'imyaka 12 babwire ngo bakoresha agakingirizo nabo, aho ngaho rwose sinabikora, kuko urabagusha mu cyaha. Gusambana n'icyaha, wakoresha agakingirizo agakoresha uraba wacumuye, kandi kwifatarega biranashoboka nabyo. Reka tubivuge kuko ni message itakinatangwa, ni message ngira ngo bigitangira kuvugwa gitangira guca ibintu baravuga ngo wifate cyambere, hanyuma bakavuga ngo nibyanga koresha agakingirizo, nyuma bakakubwira n'ibindi, ariko icyo kwifata cyagezeho kiburirwa irengero. Kwifata n'ibintu bitakivugwa, ariko mu by'ukuri nabyo birashoboka. Ariko reka mbitindeho nabyo, wambwiye ko ari TikTok, ariko wihangane gato. Kuko niba narafashe igihe cyo kamamaza biriya bintu mwaka ugashira, reka uyu mwanya mvuguruza iyo message natanga. Kwifata ntago byashobokera umuntu ku giti cye, ariko ijambo ry'Imana rambwira ngo nshobozwa byose na Kristo mpimbaraga. So rero Kristo yagushoboza, ariko nubwo azagushoboza niba yakwishyira mu maboko y'umuntu utakijijwe, nukundana n'umuntu mutabyumva kimwe, byanze bikunze umwe muri mwazarusha undi imbaraga. Ariko nukundana n'umuntu mufite imyumvire imwe, mukabyemeranya, mukavuga muti tuzifata, muzagira ibyo mwirinda, muzagira ibintu muri mitinga, hanyuma muzasenga Imana. Niba ushaka kubikora mu mbaraga zanyu ntago bizakunda. Hari ibintu bita uburinganire ku bwawe, ariko se hari imirimo ubona ibereye umugabo cyangwa umugore? So uburinganire rero, uburinganire nibaza ko atari ikintu kibi, ariko biterwa n'imyumvire tugifiteho, kuko nkuko wabivuzeho, umugabo wanjye ni umwongereza, kandi bo ngira ngo mu muco wabo bamaze gutera imbere kurushaho kujyanye n'icyo kintu cy'uburinganire. So rero mu by'ukuri hano muri uru rugo winjiyemo nta murimo nibaza umugabo wanjye adashobora gukora, bitavuze ko ayikora yose, ariko hari imirimo twita wenda uretse guheka umwana par exemple, ko wenda atabimenyera, ariko nabyo yarabigerageje igihe kimwe, ariko ntabwo yananirwa guhindura umwana pamperse, ntabwo yananirwa kuba yajya mu byombo ngo abe yabyoza igihe nta mukozi uhari, ntabwo yananirwa kubikora. Ariko ku rundi ruhande ngewe par exemple hari ibyo ntashobora gukora kubera wenda imbaraga ntafite, kubera ko muri physique wenda yanjye niye hari bitandukanye we n'umugabo, ariko bitavuze ko reka ntange nk'uruhe rugero. Hari ibintu biri physical nyine cyangwa bisaba imbaraga, ari nk'ikintu ntashobora guterura, hari wenda nk'igitanda cyangwa intebe ashobora kuvuga nkeneye kuyimoving, ariko sinshobora kuyiterura kuko ntafite izo mbaraga, ariko kuko akazifite akaba yayiterura. So rero ngewe uringanire d'abord uko mbwumva, numva ari kuzuzanya, ariko no kubahana, ukumva ko icyo mugenzi wawe yakora nawe wagikora ubishoboye mu mbaraga ufite, ariko ukumva ko utari hejuru ye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko nanone tubuvugaho, reka numvikanishe ko atari ngombwa ko mpinduka umugabo, kuko Imana yaremye umugabo yabitekerejeho, irema n'umugore yabitekerejeho, kandi baha features zitandukanye, igira ibyo turemera, indemera gutwita. Umugabo wanjye ntiyatwise, nababyaye bose afite umurimo yakoze, nanjye ngira uwo nsabwa. So hari rero ibintu bikwiye kugaragara ko ari ibintu twafatanyamo tugafatanyamo, cyane cyane ibintu mu rugo aho bishobotse. N'isuku ntibyamunanira, ngira ngo abantu mwarabyumvise ejo muri kwisimbi ko hari igihe bamusanze umugabo wanjye hari utuntu akora hano mu nzu, ntibyamubuza rwose. Kandi nanjye sinananirwa gukora ibindi nshoboye gukora ngo nuko nabikora nuko ntari umugabo, ariko ntibimpindura umugabo mu rugo, ibimbuza kumugira nk'umutware ngo mubaye nk'umugabo w'urugo, nk'umutware w'urugo nawe. Kandi nubwo yakora ibyo ntahinduka umugore w'urugo, ntahinduka mutima w'urugo, ntari bujye muri twa detail tw'urugo twose, sibyo? Donc hari inshingano nanone, ubu ndi kubivuga noneho nashyize ibya agenda ku ruhande na politiki, ndashaka noneho kubivuga nk'umukristo, kuko ijambo ry'Imana hari uko ribisobanura, hari instructions ziduha ritubwira ko umugabo ari umutware w'urugo, kandi ko umugabo akwiye gukunda iki umugore we. Ndirana bisaba rwose ati mukunda abagore banyu, namwe abagore mugandukire abagabo banyu. Ibyo rero rwose mu buringanire dufite hano muri uru rugo nabyo tubishyira au centre. Ntibivuze ko buri gihe mbasha kuganduka, ariko ndabyifuza kuko nzi ko ari ijambo rinsaba nkaciye bugafu umugabo, kandi sinanabishobora atankunze, kuko icyo maze gusobanukirwa nuko ibyo bintu bibiri biruzuzanya.
ntibyapfa gukundira umugore kugandukira umugabo we atamwereka urukundo nkuko nanone umugabo nawe umugore akwereka umugore urukundo igihe umugore atamugandukira so ni ibintu bifatanyiriza hamwe ariko mu by'ukuri ibyo bintu bishobotse bigakorwa neza uburinganire ntibubura mu rugo ariko igikomeye na mbere y'uburinganire kuko reka ngiye nkwereke nka shema cyangwa se igishushanyo mbonera mbiha nuko hano hari umugabo wanjye nanjye ariko hejuru hari Kristo. So aha rero niba hari Kristo ni utubalancing ari nka hano rimwe ashobora kugira atya hakaba hari inshingana anshyira ni gutumuvinga ariko ntabwo ari si umugabo uvuze ngo arajya akora ibyo yishakiye byose nawe ari under the leadership cyangwa se ari munsi y'ubuyobozi bwa Kristo. Nizere ko ngerageje kubisobanura. Ikindi ntabwo kigaragaza ntabwo ngiye kugaragaza yuko uri umuntu avutse kera cyangwa se uri wa kera wenda nakuze byo dari kandi njye byemera hari imico tuzi ko kera itabagaho nkuko tubibwirwa n'abakuru ariko muri kayibaho hari imihango ibaho hagati y'umuhungu n'umusore kwa makundana ndo gutera ivi biriho muri iki gihe bigaragara nuko cyari itabagaho bya bintu birakwiye kubwaho cyangwa ubona ibintu ntacyo bitwaye bongeye kuko nanjye umugabo wanjye yarateye ivi ni n'umuco wabo ni ibintu tubibonye cyane hano mu Rwanda ubu ngubu ariko ni ibintu bisanzwe ibintu tukamye tubona mu mafilime kuva kera abantu baba western cyangwa ibihugu by'i Burayi na za Amerika ni ibintu bakora cyane ushaka kubwira propose umukobwa uramupfukamira ukamuterera ivi ukamubwira nyine niba ashaka kukubera umugore hanyuma akavuga yego cyangwa hoya ariko aho bitandukanye n'ibyo mbona uyu munsi akenshi bisa nkaho abantu baba bamaze no kubyumvikanaho ariko none bakabikora imbere ya kamera kugira ngo babone amafoto n'iki byose nabyo ariko nta nicyo bitwaye ko abantu bose ibintu byose babyumvikanaho ni nkuko no gusaba ko uyu munsi tuza gusaba kandi tuzi ko n'undi mugeni turi bumutange abantu bamenyereye yuko iya mico cyangwa se kubapfukamira umuntu utari ibintu bigaragara neza kuko tumenyeye ko ari ugupfukamira Imana rero ukuntu nge mbibona iriya geste nta nubwo umuntu apfukamisha amavi yombi ubundi uko mbibona uko mbimenyereye ni ivi rimwe ni nk'ikimenyetso cyo gucira bugufi uwo muntu ariko simbibona nka worship ngewe mbikorerwa kuko nabikorewe ntabwo nigeze mbona umugabo wanjye ari kundamya kuko narinze umutima we ibiganza bye umutima uri mu biganza by'Imana kurusha kuri mu byanjye in fact ibiganza by'Imana nibyo bifata bikawegereza uwanjye so rero ntabwo nigeze mbibona muri iyo sense nta nubwo mbibonamo nk'ikintu kibije ku umuntu ya propose umukobwa ni icyubahiro abamuhaye ni nuko nyine atari umuco dusanga ngo twebwe niba hari igihe bitugora ubuse nk'uhaye urugero i Bugande ko noneho nabonye bo baranapfukama n'ibintu byose bazana ibiryo babizana bapfukama ibintu byose iyo bibonye rero ugira ubwoba ariko nabonye n'abakristo babo babikora kuko nyine biri mu muco waho so rero aka kaje nako kagashya ko gusaba abantu ko babana mbibona nko gufata umuco uvuye ahandi bishobora kutugora guhita tubyumva ariko nge nta kibi mbibonamo mbona ari ya geste ni nkuko kera njya mbibona mu mafilme umukobwa iyo yabaga ari cyane nk'abamikazi hari ukuntu yazaga afite nk'ikiganza gutya abantu bakaza bagashyira bagasoma ku kiganza cy'umukobwa sinzira wibi kigezweho cyane ariko iyo ni geste yakorwaga sinigeze mbona bakunda guha bizu ku kiganza cy'umugabo ariko ni nka geste ni nk'ibyindabo hari mbese ibintu imico usanga igorana iyo ufashe umuco ukawuvanaho ugashaka guhita winjiza mu wundi muco hari igihe bishobora kugaragara uko bitari ariko mu by'ukuri nta n'ikintu kinini byari binatwaye ariko se umukobwa yagize agatera ivi ku muhungu yaba yakoze amahano bijya binabaho hanze ariko ho ubwo n'amakuru mbiziho nuko hari umwaka ujya nyuma y'imyaka 4 uriya mwaka ngo biba byemewe ko umukobwa yasaba yabwira ubwo mbizi kubera agafilme nigeze kureba kera umukobwa nyine yarakunze umuhungu amutegereza ko yazamusaba ko babana araheba uwo mwaka rero uje aravuga ati uyu mwaka nige ugomba kubikora so nyine ubikoze nko mu Rwanda byagaragara nk'amahano kuko tuzi ko nyine umugabo ari we usaba umugore ariko no hanze ho ipare que byemewe muri uwo mwaka nyine udasa n'iyindi muri aka kanya turakubona nk'umuntu ukijijwe bitandukanye nuko wari umeze mbere ariko se wenda tuvuye wenda ku myaka bagenderaho ndabamujyanye no muri ba misi imyaka bagenderaho ubaye ibyujuje koko cyangwa se undi mukobwa wo mu rukore mugenzi wawe akakubwira ko ajya kujya muri biriya bikorwa byo kwitabira abanyampinga y'u Rwanda ubyakira gute ku muntu w'umurokore icyo ni ikibazo rero mfiteho imitekerereze itari ntavuga mbese ngo mbitekereza gutya nuko ugomba kugenda so nyumva ukuntu gutandukanye ku buryo mu by'ukuri ninabivuga nuko bimbajijeho ndabitanga nkuko mbitekereza abantu bikuriremo nabo umwuka w'Imana uko abayobora ariko icyambere kuko hari n'umwana w'inshuti yanyu minsi ishize yigeze yansaba yangisha inama yenda kujya muri Miss kandi ari umurokore icyambere nuko
Bibiliya iyo isomye mu gitabo cya Esther, ibyabaye Esther ahinduka umwamikazi byasaga nkaho yatowe muri Miss, kandi ahinduka Miss muri kiriya gihugu, uwo Miss aba umwamikazi. Kandi tuza amateka abasoma Bibiliya murabizi yuko yabashije gucungura ubwoko bw'abayahudi igihe uriya mugabo Namani yashakaga nyine kubarimbura bose, kubera ko umwami yamugireho igikundiro bituma bose baticwa. Nkaba mbibona nkaho nibe ari ibintu muri Bibiliya n'ahandi hantu henshi tubibona, ariko hari ahantu it's a moment cyangwa se n'ahantu mbona ko ubwiza Imana yahaye umuntu kuba bwagaragara cyangwa se uburanga bwashyirwa ku munzani bishobora gutanga umusaruro utari mubi, kuko Imana yarabikoresheje muri kiriya gihe cya Esther. Ariko nk'umukristo, niba udukurikira umukristo ukaba wifuza kuba Miss, uko natangiye mbivuga, ntabwo ubuzima bwawe bukiri ubwawe. Ntiwinjire muri Miss kubera ko gusa wabonye kanaka yabaye Miss. Oya, niba uri umukristo koko Yesu akaba ari umwami wawe, mubaze ese koko ko nshaka ibi bintu urumva ari sawa? Kuko byashoboka ko Yesu agukoresha ka Miss. Reka mwange nk'urugero, uriya mwana wamenyekanye cyane bakamwita Gisabo niki. Uriya mwana jewe hari ukuntu namubonye gutandukanye n'uko abandi bantu bashobora kuba baramubonye. Yinje muri Miss, ntabwo yabaye na Miss w'u Rwanda, ariko ahabwa popularity. Ariko nabonye aka video ke n'ubundi akavuga nkahita numva urumeza. Bamukoresha aka video barimo baganya, bari muri boot campaign bari kubabwiriza babwira Imana ubona azi. Kuko reka tureke kuri ibi byo kuvuga Imana, hari umuntu uvuga Imana ukabona akavuga Imana azi yabonye, yarababwiraga Imana akarira gate ukabona byamugije hano. Aranusha kwanga ari kubyactinga, ariko nshuti yanjye naractinze nanjye, nakinye ikinamico, nakinye filime na filime ndazireba. Ibintu byo kwactinga ushobora kubibona. Uriya mwana ari kubabwira biriya bintu n'ubundi nubona ko nabaye hariho Imana umuntu avuga ukabona zibyo avuga. So rero muri kiriya gihe cya bootcamp sinzi ngo byakoze kuri inde, ariko kariya ka video ubwako hari abantu gashobora kuba kagereje Imana, hari abana bari muri bootcamp bashobora kuba barahindura ubuzima kubera ko hari presence y'Imana yari hari ahantu. N'uyu mwanya ndi kumva presence y'Imana, ndi kuvuga juste ako kantu. Bivuze ngo rero winjiye mu bintu byose wabisengeye, Imana yabiguhamagaye, ishobora kugukoresha ibintu itari buzakore wiyicari iwanyu. So rero sinakwicara hano mvuge ngo ntuzigire ujya muri Miss, ariko sinavuga ngo uyigemo. Gisha Imana inama, uyibaza umugambi wa kubuzima bwayo, hanyuma ube wakurikira nyine ikijwi ry'Imana riri kukubwira. Ejo bundi Imana yamishuriye ikintu nacyo reka nyivuge cy'ukuntu Imana, niba indabo murazizi mwese, wigeze ureba ururabo ukabona ni rubi, ugenda unatembera ahantu hose, nuramuka ubonye ururabo rubi uzanyandikire simbizi ya Instagram yaba uzanyohereza nk'agafoto ndurebe. Indabyo zose nyandeba mu busitani, uretse ururabo rwumye rwakubiswe wenda n'izuba rwabuze amazi, nkuko n'undi n'umuntu nyine nawe agahinda akashaka kumumera nabi ibibazo n'iki. Ariko ubundi umuntu Imana yiremeye, yamuremye mu ishusho yayo, ni mwiza. So rero niba Imana yararemye izo ndabyo zose, ndiki Imana yamishuriye, niba Imana yararemye izo ndabo zidafite ishusho y'Imana, ikaba yarazihaye ubwo bwiza tureba. Ijambo ry'Imana rinavuga ko ngo indabyo ngo zifite ukuntu ngo zirusha ubwiza na Salomo n'ukuntu n'imyambarire ye. Niba zimeze zityo, umuntu noneho Imana yiremeye ikamurema ikanamuhumekeramo, ni gute tuvuga ngo umuntu si mwiza tukamudegrada tugatuma akura yumva ko atari mwiza? Aho hantu ashyira ikibazo. Bitavuze ko Imana yashatse kubinyuzamo mu nzira zayo, hari umuntu bishobora kugira icyo bigezaho, ariko aho hantu hagira ikibazo bigatuma mu by'ukuri ari uwanjye. Mbese umbajije ati wowe wabijyamo cyangwa wakifuza umwana wawe kubijyamo, stand yanjye ya mbere nafata nukumubwira ati reba ibintu byose sinshaka kuba expose. Surtout noneho nabo bose bazakubona babona upashije, bakabona hari ibyo ufite badafite, tukaba tubakomerekeje dutyo. Mu by'ukuri navuga ko araho mpagaze kubijyanye na Miss. Hanyuma tugana ku musozo, tugenda tubona pasiteri bagiye batandukanye, hari abadubana bo mu muhanda, hari n'abadubana bo mu rusengero. Ariko se kugira ngo umenye umupasiteri w'ukuri koko ibyo akubwira ko ari ukuri, cyangwa se umuhanuzi w'ukuri n'ubimenyamo, hari ushobora kumureba nk'umukristo cyangwa se n'undi muntu wese akamumenya. Ikibazo kiragoye kuko burya Imana nireba mu mitima, y'abantu gusa. Ngewe reka nivugire connection mfitanye n'Imana uko nagiye ntangira kwegera Imana. Hariho ubuntu bw'Imana bumfasha kuba na sensinga presence y'Imana, reka mbariko mvuga. Donc kubaho kw'Imana hari ukuntu umuntu ashobora kuba avuga Imana nkuko mukanya navugaga ibyo uriya mwana w'umukobwa nkumva nsheshe urumeza, nanjye hari ukuntu ubwo bwiza bw'Imana mbwinjiramo, nkumva hari izo mbaraga zindi ziri muri uwo muntu. Ariko nibivuze ko nashobora kwibeshya,
ndi umuntu nshobora kwibeshya rwose, kuko hari umuntu wabwiye ngo Imana kubera ubugwaneza bwayo yitanga impano ariko ntigize isubiza. Iyi impano yaguhaye niba igwa impano yo kuririmba ukaba uyifite ukayikorera, ariko umunsi wavuye muri gospel nuramuka ugiye hanze ntabwo uzananirwa kuririmba rya jwi yagwaye, ntabwo izari kwambura, uzaba ukirifite. So rero n'umupasiteri ushobora kumuhamagara ikamusigira uwo murimo wo kuyikorera no kuvuga neza, noneho agatangira ayikora, ariko igihe kimwe umutima we ukashifting ukava ahandi, nk'uko ubuzima bubaho. Ijambo ry'Imana rivuga ko ngo imitima benshi zakonja, ubuzima bwe bukaba bwakonje, urukundo yakundaga Kristo rugacogora, ariko kubera ko hari impano Imana yamuhaye yo kuvuga, yageze imbere y'abantu undi akabakonvenka cyangwa se akabemeza, ariko bitavuze ko mu by'ukuri umwuka w'Imana cyangwa se amavuta y'Imana kiri ku buzima bwe, niko navuga. Ariko nta thermometre cyangwa se na gipimo mfite cyavuga ngo uyu muntu afite umwuka w'Imana cyangwa ntawe ufite. Gusa ikintu cy'ingenzi Imana ishimwe ko kinyibukije ngenderaho kandi nifuza ko n'undi muntu wese yagenderaho, nuko ikintu cyose umupasiteri cyangwa umuvuga butumwa cyangwa se umuhanuzi ye azakubwira kizaba kigendeye ku ijambo ry'Imana. Umuntu uzatangira kukubwira ngo amahishurirwa ariko atari biblique, afite ahantu ahusana n'ijambo ry'Imana. Kuko ijambo ry'Imana rambwira ngo Imana ntabwo ijya igiritse ngo ntibeshye, ngo si umwana w'umuntu ibeshye ngo cyangwa se ngo yivuguruze icyo yavuze. So rero igihe ijambo umupasiteri azaza akarivuga ariko nkaba narasomye ahantu nkasanga ntibihura, umupasiteri nzamenye neza ko ari umuhanuzi w'ibinyoma cyangwa ari umupasiteri utari umwuka w'Imana. Bisaba iki rero? Bizasaba ko ijambo urimira ukarinyuka risoma. Ndabivuga nk'umuntu urikunda, ndarisoma umunsi kundi nawe urisome, kuko nicyo kintu cyonyine kizatuma ushobora kumenya ngo niba uyu muntu ari kwigisha. Yego koko amahishurirwa Imana irayatanga, ariko ihishurirwa ntirizagenda ngo riruti ijambo ry'Imana rivuga, rigomba kuba ritabusana n'ijambo ry'Imana rivuga. Mu by'ukuri ndumva aricyo natanga ku bijyanye n'abapasiteri bari umwuka w'Imana cyangwa se abarimo kwirebera inyungu zabo. Reka dushimire abo gukurikiye gasho tuwe muri akanya rero tugana ku musozo, ariko se Mama Ishesha cyangwa se Mama King ahantu ukeneye kukuvugisha cyangwa se cyane batanga ahantu bakubona kuri Instagram, kuri YouTube, ndakeka aho ngaho cyane. Rwose social media zanjye kuri Instagram iri active, ndayikoresha cyane. Abantu bajya banyandikira benshi ndabasubiza pe, nubwo hari igihe ushobora gufata igihe kuko iyo zije ari nyinshi bimfata igihe cyo kuzisubiza. Ariko kuri Instagram yanjye ya Liza Kamikazi official wanyandikira rwose twavugana. Na Liza Kamikazi kuri Facebook naho ushobora kunyandikira. Gusa Instagram niyo nkoresha cyane muri iki gihe. Ushaka kunyuza ubutumwa wakoresha Instagram. Indirimbo zanjye kuri YouTube nazo ziri kuri Liza Kamikazi, nabwo wakandika muri Liza Kamikazi channel ukareba indirimbo mfiteho. Reka tumushime cyane ariko kuri mwanya waduhaye. Murakoze cyane namwe bana umugisha kubw'amahirwe mwamaye yo kuvugana n'abantu b'Imana. Ntago ari ibintu mfata nk'ibyoroheje. Simba nzi ngo ni bande bazareba, mwe muri kutureba kanya sinarinzi ngurinde, ariko Imana irakuzi kandi nizere ko mu byo twavuze byose hari ikintu wenda kimwe cyangwa bibiri gishobora kugira umumaro kikugirira. Murakoze cyane. Turagushimira. Murakoze nawe.